الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نيشمي الله سبحانه وتعالى إما نشور بجوس مهب جوس إما نيدو كويري كويري نجرى مهب جوس ويري نجرى ناسبا ندتن ويرا جيجي إمتبارا إجيهي چاركو جوس واوندي ويچي چي بزيزا أبو نبزيزا ننو نكاندي واوندي ويچي چران نابي مبجو كولين هاتين دابونا أسيبجي إبجو يچيت أما هورو نمجيشاني بساكاري كونسوزي جمعنا بحانوزي محمد sallallahu alayhi wa sallam we mutoni muntumwa watweretse ibyiza aho biva bikagira akanatubera udushishikariza ndetse akanatubera n'intango n'intangarugero muri byo ndetse nanone ikibaho kiva kikagira akagihunga ndetse akanadushishikariza kugihunga anatwereka ingaruka twaramuka twagira turamutse tuganye cya kibi yatubujije bagaraga ubu witeka murakaza neza nanone ku gice cya kabiri aho tuje kuganira tunarebera hamwe bimwe mu bihembo ndetse nibyo n'ingororerano umuntu ashobora kubona bitewe no kwihangana yagize mu burwayi dhikru khiratallahi lil'abdi fi mabtala umuryango uyu munsi turebera hamwe n'ibyiza nuko tuza kuvuga ku byiza imana igenera umugaragu mu bigeragezo iba yamugeragejemo bagaragu b'uwiteka imana yacu ni imana nyirimpuhwe imana yacu ni imana igira urukundo imana yacu ni imana igira ubuntu buhebuje iyo ikugerageje iyo iguhaye ibigeragezo mu by'ukuri ibyo ubonesha amaso yawe nk'ikigeragezo hari byinshi mu byiza byaba byihishemo amaso yawe adashobora kukwereka nyamara uri uwihangana nyamara ugerageje kwihangana nyabyo wazabona amabanga y'Uwiteka mu kukugerageza muri bya bigeragezo uba waragiye uhura nabyo bagaragu b'Uwiteka Hadithi ya mbere duheraho kuri uyu munsi ni hadithi yakiriwe na Suhaibi imwana imwishimire aratubwira ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yavuze iti ajaban li amri almu'mini ngo ubuzima bw'umwemera mana burahambaye ubuzima bw'umwemera mana buratangaje yewe yewe intumwa y'Imana ni iki gitangaje mu buzima bw'umwemera mana ni irihe tandukano riri hagati y'umuntu wemeye Allah subhanahu wa ta'ala akemera Imana by'ukuri n'umuntu rigeze yemera imana reba igitangaza gikomeye unareba urwego ugomba kubarizwaho ubuzima ugomba kubarizaho ubuzima bwawe niba utari muri aba ngaba ufite agahinda gakomeye ibi ngibi ni umwihariko kubemera imana intumwa y'imana iti biratangaje burya biranahambaye ubuzima bw'umwemera imana ni ubuzima bw'ibitangaza gusa yewe intumwa y'imana ni iki cyihishe muri ubu buzima intumwa y'imana iti inna amrahu kullahu lahu khair ngo ubuzima bwe bwose abayemo bwose buba ari bwiza kuri we in asabatu sarra iyagezweho n'ibyishimo shakara arishima akanashimira Allah subhanahu wa ta'ala wakana khaira bikaba byiza kuri we ni ukuvuga ngo iyageze mu gihe cy'ibyishimo iyageze mu gihe cy'umunezero iyo Allah hari ibyo amuhaye mu byiza yishimira iyo hari ibyo amushumbushije mu byiza byaha kuri iyi si ndetse n'ibyo ku munsi w'imperuka iyo hari urwego Imana imuzamuyeho arishima agashimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ati alhamdulillah ngabirezo witeka ngomba gushimiramo Allah subhanahu wa ta'ala ibyo bikaba byiza kuri we kuko bibaye byiza kuko ashimiye ndetse n'ibyo Imana yamuteganyirije ku munsi w'imeruka mu byishimo nyabyo bikazaba ari ibihebuje nanone kandi wa in asabatu darra nahi yagezweho n'ingorane yagezweho n'ibigeragezo yagezweho n'ibitamushimishije yagezweho n'uburwayi yagezweho no gutsindwa mu byo yari yifuje kugeraho yagezweho no kubona atageze ku ntego yifuzaga kugeraho sabara arihangana mu burwayi akihangana igihe yapfushije akihangana igihe yatsinzwe akihangana igihe atageze ku ntego akihangana igihe ibyo yifuzaga kugera hatabigezeho nk'uko yabishakaga sabara umwemera imana nyakuri iyo abonye ibyo ashaka bitanyuzemo uko abishaka iyo ahuye n'ibyo atishimira iyo ahuye n'ikigeragezo cy'uburwayi iyo apfishije sabara arihangana wakana khayran lahu ibyo bikaba byiza kuri we kubera iki innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab Allah latubwira ati ibihembo yateganyirije ba bandi bihangana ibihembo imana yateganyirije ba bandi bagize ukwihangana
ajarahun ibihembo byabo ntago bigira ingano, ntago wabibarura ngo ubibare ngo uvuge ngo ni iki ngiki cyangwa kiriya. Ni ibihembo Allah we wenyine yiziye agomba kuba yahereza uyu muntu wihanganye. Mugaragu w'Uwiteka, ihanganire ibigeragezo urimo, wihanganire ubuzima urimo, wihanganire uburwayi ufite, ubumaranye igihe kirekire ariko Allah arakuzi, ubumaranye igihe kirekire agahinda ufite, ukamaranye igihe kirekire ingorane ufite, uzimaranye igihe kirekire ariko ibuka neza yuko ubuzima bw'umwemeramana butangaje. Iyo ugezweho n'ibyishimo urishima ugashimira Uwiteka, wanagerwaho n'ibyago n'agahinda ukagira gute? Ukihangana. Nanone kandi Shayban Imana imugirire neza, mu yindi hadithi aravuga ati walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'minin, ngo kandi ibyo ngibyo nta wundi ubikwiriye, nta n'undi ubishobora usibye umwemeramana, kubera akazi neza ko imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hari byinshi mu byahishiwe azabasha kuba yagororerwa igihe yaba yitwaye neza. Nanone kandi bagaragu b'Uwiteka, muri hadithi ya Umar mwene Sa'd ibn Abi Waqqas, Imana imwishimire ayikuye kuri se umubyara, yavuze ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu yindi mvugo yavuze ati عجبت للمؤمنين إن حديث يا كبيري إن ما إيمانتي عجبت للمؤمنين إن أصابه خير حمد الله وشكر إن ما إيمانتي natangajwe n'ubuzima bw'umwemeramana, natangajwe n'umwemeramana in asabahu khair, wa wundi ugerwaho n'ibyiza fahamida Allah, agashimira Allah nanone akishima, agashimira Allah kubwo kuba Allah mushoboje, kuba hari icyo agezeho mu buzima, kuba hari iterambere mushoboje, kuba hari ibada mushoboje kuba yakora, kuba hari icyiza mu byo yari akeneye abashije kuba yagezwaho, yaba ari icyo yateganyije cyangwa atateganyije, arishima umutima ukinzura ibyishimo amashimwe ye akayasubiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, agashimira Uwiteka alladhi wafaqahu, we umushoboje kugera kuri ibyo byishimo. Wa in asabathu musibatun hamida Allah wa sabar. Nanone kandi iyo agezweho n'ibyago, iyo agezweho n'ingorane, iyo agezweho n'ibizazane, iyo agezweho n'ibyo atishimiye, iyo agezweho na buri icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyamuhangayikisha, حميد الله نانوني كان شيميرا الله نيميرا ما نروي ميرغن هيروسيبا بوشيميرا بزاب علي مبهب زي بزي شيمو على شيميرا بزاب علي مبهب زي ما جنا ما كوبا على بزار شيميرا حميد الله أشيميرو ويتيكا وصبر يعني زكي هانغا ويونيو ميرا ما نيكوي uyu niwe mwemeramana nyakuri. Intumwa y'Imana yatangajwe nawe, intumwa y'Imana ikomeza itubwira iti fal mu'minu yujaru fi kulli amrihi hatta yujara fi luqmati yarfa'uha ila fi imra'atihi, ngo umwemeramana igihe cyose arahembwa, nuvuga ngo umwemeramana ikaramu ye imuhemba ntigihagarara, imwemeramana kubera ryatandukaniro twagaragaje haruguru rimutandukanya n'abandi bantu, yagezweho n'ibyishimo umwemeramana nyakuri arishima agashimira Uwiteka, yagerwaho n'ibyago n'amakuba akihangana kandi agashimira Uwiteka. Ibyo ngibyo bituma iteka ryose yandikirwa ibyiza uko byagenda uko ariko kose, kugeza n'ubwo n'intongi abasha kuzamura agatamika umugore we nayayihemberwa, bimana niposho atanga mu rugo rwiwe, hamwe no kuba ari inshingano ze kugaburira umugore wiwe, ariko hamwe n'ibyo ngibyo arongera akabihemberwa. Allah, iyo umwemeramana abayeho mu buzima nk'ubu ngubu bagaragu b'Uwiteka, kwiheba kwahera hehe? Stress zahera hehe? Azi neza yuko ibyanze byanze. Umwemeramana azi neza yuko nta kure Allah atamukura, nta na kure Allah atamugeza, azi neza yuko Allah amugerageza uko ashaka, kuko ni umugaragu we, kandi Allah mu bwami bwe yemerewe gukora icyo ashaka. Nawe ni umwe mu bantu mu bagaragu bakwiriye gukorerwa ibyo bashaka, ibyo Allah ashaka, agaca bugufi yarangiza agasaba Uwiteka, anarishimira Uwiteka kubwa bya bigeragezo cyangwa se kubwa bya byishimo yahuye nabyo. Bi hadithi yatiwe na Ahmad bin Hanbal ndetse na Nasai. Nanone kandi hadithi ya nyuma dusorezaho uyu muryango ugaragaza ibihembo byihishe mu bigerageza Imana itugeragezamo, ni hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, muri iki gitabo uyu mumenyi Dayauddin yayigize hadithi ya gatatu, aratubwira nk'uko yakiriwe na Abi Hurayra, Imana imwishimire, avuga ati intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yaravuze iti man yuridillahu bihi khayran yusib minhu, من يريد الله به خيرا يصب منه. الله مقرقو ويتيكا ويمان الشاتر بجيزة
من يرد الله به خيرا ويما نشاكر بزيزة يصب منه إلى مجرجزة imutezi ingorane imutezi ibigeragezo uwimana ishakira ibyiza imuteza ingorane imuteza ibigeragezo imuteza uburwayi kugira ngo yibuke Allah anashimire Allah ndetse Allah abashe kuba yamuhanaguraho bimwe mu byaha akora bya buri munsi mugaragu w'Uwiteka rero iyi hadithi yakiriwe na Bukhari itute kwa Abdullah ibn Yusuf itwuye kwa Malik y'umwemeramana rero amaze kumenya yuko uw'Imana ikunda imugerageza uw'Imana ishakira ibyiza imugerageza amenya amabanga yihishe mu bigerageza agenda ahura nabyo bya buri munsi bikamutiza imbaraga bikamwongera akajya bugabo akumva ko atari wenyine ari kumwe na Allah subhanahu wa ta'ala nkuko Allah avuga ati wasbiru inna Allaha ma'as sabirin Allah ati ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna allaha ma'a as-sabirin ati yemwe abemeye imana nimwifashishe ukwihangana n'amasengesho mu by'ukuri imana iri kumwe n'abihangana mugaragu w'Uwiteka aho wageragejwe wowe Allah yateje uburwayi ukaba umaranye igihe kirekire wowe watejwe uburwayi bukaba ari uburwayi bwa karande bw'igihe kirekire wowe watejwe ingorane z'ubukene n'ubutindi wowe watejwe ubukene bwo kuba mu buzima bwawe ubona nta mahirwe ugiramo wowe Allah yagerageje mu buryo bwose butandukanye menya ngo Allah aracyagukunda kandi ari kumwe nawe igihe cyose wiyemeje kwihangana igihe cyose wumva yuko Allah atagutereranye nawe ودعك ربك وما قال الله ntiyakwibagiwe ntiyakuretse nta nubwo yigeza guterana ahubwo ni byiza akwifuriza byaba ari byaha kuri isi utabonesha amaso yawe abiri mu mabanga y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se ibyo yakuzigamiye ejo ku munsi w'imperuka umunsi w'ingororerano ubwo azaba agiye guhemba uwagize neza kubw'ineza ye ndetse na wa wundi wihanganye akamugira uwe w'umwihariko kubera ko yamubwiye ngo inna Allaha ma'as sabirin imana iri kumwe n'abihangana ndasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko yataka ubuzima bwacu akabutakisha kwihangana ndetse akanataka ubuzima bwacu akabutangisha akabutakisha kwishimira gushima no gushimira no kwishima basaba Uwiteka yuko yatworohereza mu buzima bwacu bwa buri munsi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.